Mambo na yonzimbira nyina. Na kuzuka majura giye gutangira mu kwake. Je saka bari byo birimo birakuriza wo. Mana we. Akwagira umuntu w'umugabo. Ubu ngo kuba amashuri agiye gutangira n'ibyo biri kukuriza. Na mamaze iminsi numva radio, numva matangazo kubika ngo numve ko mwari mu wa mate. Nuwa fizike bapfuye ariko nana. Ugeze naho wifuriza abarimo gupfa kubera Philadelphia mubona ari iki cyatumye Missi wacu atsindwa imibare cyane imibare ni somo rikomeye niba rikomeye se mubona ari indu zaryiga abanyabwenge nimwige imibare ariko iyo nyagwa y'imibare ninde wayizanye nyirayo n'umuntu utavugirwamo nese niba atavugirwamo ubwenge we yabukuye he afite ubwenge yakuyikuzimye nchimisha dan domurokore ariko barokore baranchimisha byata arumva ari arukundo bantona muri korale then you imagine bari mu mwuka cyangwa indi bayo ngo ntabya none ntabizaza byaza nanya na Yesu haleluya twaye ntabya no oraririmba nge ndantona ntabiza oya ntabya byaza nanya na Yesu ntabya ntabya oya ntabya